Iyo utangiye gucunga irari ryawe ry'imibonano mpuzabitsina, 90% by'abantu b'igitsina gore cyangwa se abakobwa uhita utangira kubona nta kintu bamaze. Bino bintu dushobora kutabyemeranyaho neza, ariko reka nze mbikumvishe muri ubu buryo. Iyo igihu cy'irari ry'imibonano mpuzabitsina kivuye mu muntu w'igitsina gabo, utangira kwitegereza abantu b'igitsina gore, ariko ugasanga nta kindi kintu kiri aho ngaho. Buriya abantu b'abakobwa n'abagore baba bashishikaje cyane mu gihe uwo muntu w'umugabo urimo kubareba cyangwa se urimo kubitegereza yashyushye, afite irari ryinshi. Ndetse iryo rari iyo urisubije inyuma cyangwa se ukarizimya, ukaryivanamo, nta kindi kintu kiba gisigaye. Ngaho vana ibintu by'irari ry'imibonano mpuzabitsina mu mfuruka cyangwa se mu bigaragara, nurangiza wibaze iki kibazo kimwe cyonyine nk'umuntu w'umusore cyangwa se w'umugabo: hatarimo imibonano mpuzabitsina, ni ikihe kindi uriya mukobwa cyangwa se uriya mugore azana cyangwa se akuzanira nyine cy'ingirakamaro? Wikwirirwa uvuga igisubizo, nawe ubwawe uranakizi neza cyane. Buriya irari rigira abantu b'abagabo cyangwa se igitsina gabo impumyi. Iyo ni nayo mpamvu abantu b'igitsina gore, abakobwa n'abagore, bagaragara nk'abamarayika iyo ushonje nyine, washyushye nk'umuntu w'umusore cyangwa se w'umugabo. Iyo umaze gukontorora iyo nzara, ukuri kose uhita utangira kugucunga neza cyane cyangwa se ukaba urimo kugukontorora. Iyo utangiye igitsina cyawe nk'umuntu w'igitsina gabo kugihereza discipline, hari ibintu ubona biri disturbing nyine, bibangamye, bidafite n'agaciro utangira kwibonaho. Ikintu cya mbere ubona ni uko hatarimo ibintu by'irari, umuntu w'igitsina gore cyangwa se bari abakobwa bose n'abagore nta kintu bazana ku meza cyangwa se ku isahani. Uzabyitegereze neza. Abagabo benshi cyangwa se abasore benshi bakunda kwibwira ko ngo bari mu rukundo, kumbe baba bari gukontororwa n'irari cyangwa se imibonano mpuzabitsina. Iyo ibyo ngibyo by'imibonano mpuzabitsina bigiye ku ruhande, uwo mutongero uhita ukuvaho neza cyane, ukaba umuntu usanzwe ubona n'abantu b'igitsina gore nyine nta kintu iruhande rwawe bari kuvuga. Muri iyo minsi utangira kubona uburyo nyine umugore nta kintu kimuhindukaho, cyangwa se uwo mukobwa ibintu byose byisubiramo, ibyo avuga, ibyo akora, uko agenda, nta kintu gihinduka nyine tu. Ndetse buriya iyo ni nayo mpamvu abantu b'igitsina gore, abakobwa cyangwa abagore, bakunda gupanika cyane iyo umugabo ari we uri muri control, ari we urimo kugenda ibahasha. Abantu b'igitsina gore bakunda abagabo bafite irari, abagabo n'abasore bafite discipline. Ntabwo abakobwa n'abagore bakorana nabo. Uzi impamvu bimeze uko nguko? Ni ukubera ko discipline nyine ishyira imyitwarire y'abantu b'igitsina gore hanze, irabatamaza. Umugabo utarimo kurangwa n'irari cyangwa se washyize ibintu by'irari ku ruhande, ntabwo ushobora kumumanipira, kumushuka cyangwa se kumutega umutego wo gutuma yishinja icyaha, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uwo mugabo aba arimo kubona umukino ukuntu umeze neza cyane, ndetse yitegereza umuntu w'igitsina gore agahita amubona wese adafite irari ngo ubwonko bushyuhe. Icyo gihe umusore cyangwa umugabo ahita abona ko iyo bimeze uko nguko, ikintu cyonyine umuntu w'igitsina gore azana ni cya kintu nyine umugabo aba yashegeye gusa, cyonyine gusa. Nta kindi kintu burya akunda kuzana cyangwa se azana mu buzima bwe. Ibyo bikaba bivuze ko imibonano mpuzabitsina nta kintu iba isobanuye iyo ubwonko bwawe wabukontoroye bukaruta irari ryawe. Buriya nk'umuntu w'umusore cyangwa se umugabo, iyo wamaze gukontorora ibyo ngibyo, urekera aho ngaho kwihanganira cyangwa se gutorera imyitwarire y'abantu b'igitsina gore, ubwibone bwabo, karabaye zabo, ndetse na bamwe na bamwe kumwe baba bari mu busa nyine, nta kintu cya danger. Ibyo ngibyo urekera aho kubyihanganira nyine, kuko ntabwo aba akiri kugukontoroza iryo rari ryawe. Mbese muri makeya, iyo wamaze gucunga irari ryawe fresh, abantu b'igitsina gore urabakontorora neza cyane, kubera ko iyo imibonano mpuzabitsina urekeye aho kuyishaka byo gupfa n'ibiki byose, uhita ubona ko n'ubundi uwayiguhaga cyangwa se babandi wirukaho kugira ngo bayiguhereze nta kindi kintu bazana, ari ibyo gusa biri aho gusa.